muri icyo cyose kuvuga. Noneho niyo mpano rero yawe nifunguka ugatangira gukora, nubikora nabi ntabwo uzahagarika umutima ujye ku musozi kwaza gufata iminsi 6 yo kwisuganya no kongera kandi gutunganya wewe n'Imana. Oya, ntabwo uzagira uwo mutima kuko muri wo hazaba amaze kubaka uko umwana nabyishe umwana dataracyangunda ruguru. Nunabigira neza ntabwo uzicara ucungana naho umugisha uri uturutse mu ko wagize gute wakoze neza. Uzabona niba na mu rukundo ibyo yaguhaye ukabishimira ko yabiguhaye kuko yabimaye nka muzehe, ntabwo yabimaye kuko nabikoze neza, kuko niyo nabikora neza yabiba. None se ababiri bavubira imvura ntibabivubira imvura, ntabwo yabimaye. Kwaza n'ubundi nk'abana ntabwo dukora kugira ngo tugire ikiduha cy'umuntu. Mbese kugira ngo nambaye neza nyijije inumvaga nambaraga neza. Ibyo rero by'umubiri wabyo kuko turi abana b'ubwana dukorera data nk'abana b'ubwana. Ntabwo tumeze nka wa mutipe yabwiye se ngo ariko nanagahene ntiwigeze ukama ngo nishimane. Ntabwo tumeze nk'abo, twebwe dukora nk'abana mu rugo kubera ibya data ibyacu. Siko Yesu yabwiye abigisha uwo mwuka zenda kubyanjye kuko ibyanjye nibyande ibyada ukitwa bene se ba Yesu. Ubwo ibya Yesu ni ibyacu n'ibya data ibyacu. Ntabwo rero dukora kugira ngo data dupimire wapi, ntabwo ari kuyikura ubo yadupimire, turabarago babo rero tumukorera nk'abana. Iyo twabyishe nta rubanza, ahubwo data uko ashimye adukosora kugira ngo tugaragare tuboneye imbere yawe. Bana b'Imana rero nimuruhuke mwishime musabe Imana kugira ngo umwuka w'umwana wayo akure muri mwewe. Amen. None turyohererwa agakiza, itubeho mu buzima buhagaritse umutima. Umwami wacu ari hafi, reka azadusange n'ukuri turi muri uwo mwuka w'uburyo tunezererwa abo turimo icyo tugize icyo. Imana ibamugishe. Yendo Kristo zahora ndiwe mu bintu byose ngeze kuguta. Yendo mu Kristo mpora mbihamya, naho igihugu cyose cyanseka. Yendo mu Kristo kuko uzigaye munga Kristo icyatumye apfa yazize jyewe. Nabuzwa n'iki kujya mukunda icyatumye apfa yazize jyewe. Nabuzwa n'iki kujya mukunda. Ikintu gihumuriza umutima wanjye, kinyibagiza ibyago byose, numva nduhuwe n'Umwami Yesu. Yendo Kristo kuko nikoze maze ninumbirwa ngiye
igitero cya nyuma aravuga ngo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, kinyibagiza ibyago byose, numva nduhuwe n'umwana Yesu, kugira Kristo Yesu. Ntabwo kikubuza kuba waba nk'abandi, ikikwambura ubuzima ubu ngubu dusanganywe n'imibereho y'iki gihe cya none kuri buri muntu wese ni rusange, ariko itandukaniro ni uwo mutima uri muri, itandukaniro n'iri ry'aha hanze ni uyu mutima uri muri wo. Kunyurwa kwanza n'icyo kintu kiri muri wowe, yaba mu rupfu akagira ibyishimo, yaba mu bibazo afite akagira ibyishimo, akumva aguwe neza kuko afite ayo mahoro atemba mu ruzi ya Kristo Yesu mu mutima we. Ariko ugiye kureba umunsi wa none ntabwo ariko bimeze. Abantu benshi bubakiye ibyifuzo byabo, abaryo basengeramo, abari bategereje Imana. Imana yagusubiza ikitwa Imana, itagusubiza ngo hari ntabwo yitwa Imana. Uko ibisengo bavuga ngo nusubiza nzamenya kuri Imana, nitagusubiza ntabwo yiza nusubiza nzamenya kuri Imana. Banza wumva aho hantu kugira nukora ibi ngibi nzamenya kuri Imana. Kivuga ngo itabikoze ntabwo yaba ariyo, ariko yabigukorera itabigukorera ni Imana, kandi niyananiwe kubigukora kandi si uko yakwanze, ahubwo iri mu gihe cyayo, iri mu gihe cyayo cyo gufata abana ukamenya abana bawe utunze mu rugo rwawe uko basumbana. Wowe umubyeyi niwe ushinzwe kureba abana bawe. Niyo uganira n'abana uhita uvuga uyu mwana azavamo umwana, waganira n'undi ukavuga uyu mwana wapi nta kigenda, noneho ugatangira kugenda ubaha uburere. Burya no mu babyeyi, umubyeyi ashobora guceceka ariko mu gihe cyo gupfa akazafata umwana akamurata mu bandi, bitewe n'uko yababonye ko niba avuye muri abo bana hari uzashobora kurera abandi, hari uzashobora kuba yareberera abandi, cyangwa se akagira icyo amwima kuko akimuhaye ntacyo yakimarisha. N'Imana rero niko itureberera, niko itugenza, irabizi mu buzima bwayo uko turiho, ikora icyo ishaka kugira ngo muri ubukene bwawe ikwigishirizeho, ikwigishirizeho. Wowe urahangaha nubona ko wakennye uzagera imbere usange hari uruta nawe. Burya nanjye nariraga hari uwo duta, ariko kubimenya ni uko wakishijwe. Natakaga ko ufite ikibazo, burya hari uzajya kwa muganga akakugisha, uzajya kwa muganga bakufashe mu ntoki mu maboko nubagera uzakira. Ntabwo bazongera kugufata ko uzasanga hari indembe zikurusha, ubwo burya njye nari muzima ntabwo ndwaye. Ubu buzima tubamo ni ubutwigisha kumenya Imana no kugira ngo umenye Imana iyo ariyo uri gukorera. Imana ntabwo yakuretse rero, nk'uko umwana wawe udashobora kumuha ibyo aririra byose, n'Imana ntabwo yaguha ibyo uririra byose. Irabona ibigukwiriye, irabizi, izi cyakugirira umumaro n'ikiriho ishaka kuguha. Nk'uko umubyeyi ibyo umwana arira byose atabimuha, akabimwa ibyo amwima, kandi umwana ariho arira, njye ndashaka iki ngiki, umubyeyi akakimwima kuko azi ko nacyo cyawumarira. N'Imana yacu rero ni uko igenda idushyira ku kigero kugira ngo abantu bose bagende, ufite amaso yo kubona abashe kureba, yige. Ibi bimuga ubona aha birarutana, kandi byose birarira, hari ibimuga ariko birarutana. Hari igishitse ukuboko, hari igishitse amaguru abiri, hari ikigendesha akabuno, abo bose iyo barebye bagenda bavuga uyu nguyu nagenda mu rugo, uyu nguyu nagenda mu rugo. Wige ubudahangarwa bw'Imana. Ibyo byose bera kugira ngo bigende byigisha abantu kandi banyurwe n'uko bari. Urumva ntabwo ari wowe wa nyuma, ufite abo uruta nawe. Kuki se ufite abo uruta? Rero abandi areba muri ubu buzima kwafatanya nanjye nabahangaha. Ushaka ko kuratinda gusengera ikiroro cy'uwarwaye kanseri utigiye kuba muzima singipfuye.
ukaza wirukanka aho ukamuhita umuhindura umuhanuzi, igitangaza akaba mu usimbura w'Imana. Yajya gukora agakorera muri we, nawe ugahita ukorera muri uyu nguyu, ukahita umuhindura Imana ariko mu buryo utazi. Bavuga ko basenga nawe ukavuga kuri usenga, ariko uri urasenga ndakwanze. Niba uri usenga ni uyu nguyu wakubeshye ko gukiza, kandi nyamara ugiye kureba wasanga no gukira utakiza, kandi nubwo yagukiza biranashoboka ko yagukiza, ariko yagukije ko wagombaga gukira, ntabwo yagukije ko afite ubuzima bwawe. Yabanje agashyiramo umuntu ubapfuye umwuka. Icyo gitangaza cye nafata umuntu wapfuye amushyiremo umwuka yongera abe muzima. Niba yagukije ko wagombaga gukira, so wagukijije, ahubwo ni isaha y'Imana yageze umuntu aba muzima. Kuko igihe cyayo kitaragera ntabwo ukuri. Umuntu avuga ko igihe cyayo cyageze. N'umuntu ngo yagukije, wagukijije n'igihe cy'Imana cyageze gukira. Wibishakira rero muri uyu nguyu wavuze. Aho abantu bari birukanka niho bashakira Imana, bakayishakira mu muntu. Imana iri muri wowe, irakorera muri wowe mu mutima wawe. Imana ishimwe. Tugiye gufata akanya tuganira amagambo atari makeya hano, dutanga umwanya niba wari ufite ikibazo yagira cyabaza muri ibi byagiye bivugirwa ahangaha, haba umushyitsi haba usanzwe ahangaha, ni umwanya wa buri umwe wese. Iri jambo ryagiye rivugirwa ahangaha kugira ngo ugire ikibazo rero. Gahunda y'isuzuma bwayo uramenye yuko ukiri muto n'imfura kandi umuturagezi mbese n'ibindi kandi n'umunsi w'ukwezi kuko ari mubiri. Ijambo rero ahantu nashaka kubaza inama hararenga muteretse ahari mubaye abagabo, muteretse ahari mubaye abagabo, mbese hari yewe reka narababwiye ngo maze kubyara hari ukuntu namenye neza ubusobanuro bwo hagati y'Imana n'abana bayo. Nisubirishe nyine y'imibanire y'umubyeyi n'umwana, kandi ndashimye yuko nawe uri umubyeyi. Umwana wawe ashobora kuba ari wowe ufite urukundo rw'umubyeyi, sibyo? Ariko hari ibintu ashobora gukora ukamugaya, ndakugaya kuko uri umwana. Wowe umutima w'ubwana ushobora kuba ari urangaye nari kubigeza gute, wakagombye kubikora ukuntu. Rero nicyo rero na Pawulo yabwiraga Nikodimo, Yesu Kristo atuye muri mwe, mwaratsindishirijwe, mwaraguzwe igiciro. Ariko sasa iyo myitwarire yayo yagaragaje ko muri abagabo. Rero abibabwiye muri wa mutima w'urukundo wa kibyeyi. Nibuka yuko ababwiye ngo nuko mufite abigisha benshi muri Kristo, ariko ni igihe wagize gute wababyaje ubutumwa bwiza. Rero nkuko nawe yakundaga kubibabwira ngo kuri iki ngo simbashire, wabwira akabari ngo kuri iki cyo simbashire. Rero wabwira ngo Yesu Kristo ari muri mwebwe, ariko kuri ibi muri abagabo. Yashaka kubarema mwiki wa mutima yababwiye, wa mutima wo kwihana urabateje agahinda, gatuma mugira gute? Uko kubagaya rero nahandi kwasunikiraga bikorinto uretse mu kugira gute? Kwihana. Yesu Kristo atuye mu bari kumura abagabo. Icyatumye rero abikorinto bisubiramo kuko twagaragaje imyitwarire itari y'abana bakuze muri Kristo bisubiramo. Rero nk'abana rero nibyo navugaga, muzehe azi uburyo adushyira ku murongo. Twebwe rero nk'abantu bamaze gukura
tugomba kumenya umwuka muzehe akoreramo iyo arimo gutereta ikibazo n'abana ni umwuka w'urukundo. Iyo abakubise abakubitira mu rukundo, iyo abacyahira mu rukundo. Icyo nicyo gituma umwana w'Imana nawe agira umwete wo kwegera se kugira ngo se arusheho kumukuza. ndatekereza n'ubwo yabajije yabarije n'abandi kandi cyaba gishubije. Hari dufite ikibazo nawe? Umusaza muravuga ngo umugani w'abagaragu bahawe ifaranga ngo bizaba nk'iby'umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ahamagara abagaragu be abasigira ibintu bye. Aho umwe ifaranga 5, undi amuha 2, undi amuha 1 kuko umuntu ashoboye aragenda. Uwo mwanya wahawe ifaranga 5 aragenda arazigenza agenzuramo izindi ifaranga 5. N'uwahawe 2 abigenza atyo agenzuramo izindi 2. Ariko uwahawe 1 aragenda acukura umwobo ahishamo itarano ya shebuja. Maze iminsi myinshi ishize shebuja wabo bagaragu araza abarana nabo umubare w'ibyo yabasigiye. Uwahawe itarano 5 araza azana izindi itarano 5 ati, databuja wansigiye itarano 5, dore nazigenzuyemo izindi itarano 5. Shebuja aramubwira ati, nuko umugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse mu bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero washoboye. N'uwahawe itarano 2 araza aravuga ati, databuja wansigiye itarano 2, dore nazigenzuyemo izindi 2. Shebuja aramubwira ati, nuko umugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse mu bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero washoboye. N'uwahawe 1 araza aravuga ati, databuja nari nzi ko uri umunyamwanga, ko usarura aho utabibye, ko uhunika ibyo utagosoye. Ndatinya ndagenda mpisha itarano yawe mu nda, dore ngiyo ibyawe urabifite. Ariko shebuja aramusubiza ati, wa mugaragu mubi we, wa munyabutero, ko wari uzi ko nsarura aho ntabibye, mpunika ibyo ntagosoye. Itarano yawe ntiwari ukwiye kwiha abagenza, nanjye naza ukampana ibyanjye n'inyungu yayo? Nuko nimumwake muyihe ufite itarano 10, kuko ufite wese azahabwa akabishirizwaho, ariko udafite azakwa n'icyaha. N'uyu mugaragu ntacyo amaze umujugunye mu mwijima hanze, niho bazarira bakahatera. Amen. Ntabwo yumva isobanuro. Ni ikibazo yabazaga kuri iryo yaragisomye cyumva nyine nk'umugani, ariko ntiyamenya ikirimo. Hano harabaza ninde ahangaha wowe? ariko akabazo kuyemo yenda akabazo cyane ushobora gusobanura icyo ndetse uzi ko bazacunguka n'imirimo bakurunga ahangaha, uwo nguwo utaragize icyo abyaza umurimo wasigaye cyangwa icyo yahawe byarangiye, mbega ingororano yabaye kujugunywa hanze aho bazagiye n'imirimo. Ubwo se uzi ko twacishijwe n'ubuntu kuba bwarakoresheje igihe hawe gukiza ibirungu zisigira
aracyongera aragikomeza noneho arakidanangiye abajije niba uyu muntu azafata akajugunywa hanze kandi twarabaho bw'ubuntu ubwo urabyumva ngerageze gusubiza hano umurongo nyine wa 26 aravuga ngo ariko shebuja aramusubiza umurongo wa 24 n'uwahawe imwe araza aravuga ati databuja nari nzi ko uri umunyamwaka wumvise umutima ba bantu barahawe ariko mvuriye umutima yari afite urumva igisubizo rero kirahari aravuga ngo databuja nari nzi aravuga ngo databuja nari nzi ko uri umunyamwaka nari nzi ko uri umunyamwaka urumva ko usarura aho utabibye ko uhunika ibyo utagosoye ndatinya ndagenda mpisha itara wumvise wa mutima nyine uriya ntabwo urumva umutima nyine yakiranye ataranto y'ubwayo uramusobanura urumva ko nta kindi yagakoze nyine kitari urumva umutima wakira itaranto ubu kuri ko wari umeze urumva igisubizo kirimo kirasobanuka aha ngaha itaranto bageza ni urugero Yuda nawe yagiye kubwiriza n'abandi bimugirira kandi na Petero ku munsi wa Pentecote yavuze ngo Yuda uwo yarahawe umugabane kimwe natwe Yuda nawe bari bamuhaye umugabane windi vugo bari bamuhaye itaranta we ayifata nyine abwira shebuja ko nawe bamuhaye ikajya ko nawe ayikubita munsi y'ubutaka donc nuko mushiki wacu yavuze ntabwo uyu muntu yazize kuba atagenzuye iyo taranta ahubwo kutayigenzura byagaragaje icyari mu mutima we kuyigenza kuvuga ngo ibi yavuze n'ibi yakoze byagaragaje ikiri muri we ntabwo yagaragaje condition yo kujya mu ijuru yagaragaje ahubwo impamvu yagaragaje ubwo icyo yakoze cyagaragaje umutima we urumva ko Yesu yamusubije no kuri 26 Yesu yashize ukarubanda umutima we ntabwo yibanze kucyo yakoze umva icyamukoresheje 26 ariko shebuja aramusubiza ati umva icya mbere ntabwo ari cyo yakoze yabaje kugaragaza personality ye identité 26 ariko shebuja aramusubiza ati wa mugaragu mubi we cyo ni cya mbere umugaragu mubi igiti cyose imenyekanishwa n'imbuto zayo iki giti rero cyiswe kibi icya kabiri wa munyabute we ntabwo Yesu arimo gutinda ku bikorwa ukigukoresha igikorwa wa munyabute we ko wari uzi ko nsaruraho ntabi nyumva Yesu arimo guhera imbere ko wari uzi kumenya uri umunyabute uri mubi kandi muri ubwo bubi wari uzi igikwiriye urumva rero Yesu ntabwo amujije kuba yarabitse utaranga icyo yari aricyo nicyo Yesu yaciriye urubanza yahamije Imana ibinyoma ngicyo cyaha ofete yakoze uyu muntu n'abandi ntabwo yabashimiye
ntabwo yabashimiye ko bageze yabashimiye icyo bari mugaragu mwiza. Kuko ngo icyo wakoze gituruka mu cyo uri cyo imbere. Rero Yesu mu yindi mvugo yashatse kugaragaza yuko kwizera niko kugutera gukura. Nk'uko Gada bivuze byiswe umugani. Yesu aciye umugani, ariko noneho nubwo aciye umugani asa n'uvuze amagambo muri detaye, ariko se ni ukuri koko cyangwa Yesu arashaka kugaragaza ikintu nyamukuru? Ntabwo Yuda ntabwo azira kwiyahura. Yuda ntabwo azira gukora mu mafaranga intumwa zahawe ngo arye. Arazira iki? Si umutima mubi tu kutizera. Umugaragu mubi rero wewe bishyire mu ishusho y'umuntu utizera kandi yarahawe amahirwe yo kwizera. Nicyo nibyo ngibyo. wumva ko n'igihe yakiraga itaranto nta mpamvu yayo yari afite. Ubu n'igihe nayo yakiriye nari nzi ko usarura utabiye, ubu niko ibyo utagosoye. Urumva nta mpamvu umutima we yari afite yo kwakira itaranto, nta n'imwe. Ntumva n'impamvu yayifashe itaranto. Ubu nayifashe ariko nzi ko umeze gutya na gutya, uri mubi muri ubu. Nta n'ikiza n'ubundi yari ateze kuri iyo taranto, atandukanye n'abandi rero. Urumva yagenda asuzugura Imana iha agasuzugura icyo Imana yakoze. Ubwenge bwe rero bumugira yuko igikwiye nawe ufite ikibazo ahubwo nasohoka hasi aravuga ngo ubundi afite azapfa n'icyo yari ubundi yakwishyika n'ibindi amubajije ariko n'ubundi kirasubiza urumva uwo muntu w'ingo we bamuhaye itaranti ubundi ntayo yatswe icyo atarafite mwasetse ariko ntabwo mwumvise icyo mpamvu yajyaze kugura udafite azapfa n'icyo yari afite n'ubundi ntacyo yari afite n'ubundi ntacyo yari afite na bya bindi yakiriye ntabyo yari afite na bya bindi yakiriye ntabyo yari afite nta gaciro yigeze afite. Noneho ni buri mwaka rero nibi aho ngaho rwa mu Imana akunda y'umwana gutanga umwana w'ikundi kugira ngo umwizera wese abari mu isi bose. Noneho hari abamwakiriye bamwizeye abo baramufitiye nyine abo bari, ariko noneho hari n'abanze kuvuga batayo umwana afite ubu rero nta kibazo udafite udafite ubundi yari agifite kukigira ubundi cyari iki yari agifite, ariko we asa naho ntacyo afite kandi agifite. noneho kuko utazi ko ugifite n'ubundi ntacyo kikumariye, reka tukikwaka tugihe abazi ko ariko rero uyu mugani urimo ibintu byinshi kabisa. Uyu mugani uratwereka umuntu utagize icyo afite, wa mugani wawe mawe, kandi ikivugwa aha ngaha ni Yesu. Udafite Yesu nta bugingo afite, sibyo? Mu yandi magambo nta n'icyo afite nyine mu bijyanye n'ubugingo, ariko mu bindi wahasanga hari icyo afite. Ni nayo mpamvu yitwa umugaragu kimwe n'abandi. Ni bishop afite minisiteri ayobora, arakora cyane, yewe ariyiriza akaba yanakora n'igitangaza, ariko hari icyo adafite.
ariko umukozi w'Imana, ariko kandi afite wa mutima nyine, wa mutima tumaze kumva, umutima wibwira. Umugaragu ugendera ku byo yibwira nawe urumva uwo ari we. Uwo ni ikigenge, uwo ni rebeli, uwo ntabwo uriye kwitwa umukozi w'Imana. Umuntu ugendera ku byo yibwira. Ubundi twagombye kugendera ku bitekerezo by'Imana. None turibwira. Ibyo twibwira rero ni nabyo tuzazi. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko ibyo twibwira bitandukanye cyane n'iby'Imana yibwira, n'inzira zacu zihabanye cyane n'izayo. Noneho inama tugirwa ku bijyanye no kwihana ngo ni ukureka inzira zacu, tukareka ibyo twibwira, tugahindukirira Imana. Imana rero ifite abantu yahaye inshingano, ariko muri abo bantu hari abayibyaje umusaruro iyo mpano y'Imana bitewe n'icyo bari, ariko kandi hari n'abayipfushije ubusa nanone bitewe n'icyo bari. None se tuvuge ko Imana ariyo yabagize abakozi bayo kandi badafite Yesu? Uriya ni Imana yabagize abakozi bayo kandi badafite Yesu. Waba pastor udakijijwe, ukaba bishop nta Yesu ufite, ukaba apostle nta Mwuka Wera. Yesu rero niyo mpamvu yakundaga kubyita imigani, nubwo yari azi ko ibi ngibi bishoboka. Mu bwami bw'Imana bugaragara n'ubutagaragara harimo abakozi b'uburyo bubiri. Hari abakozi bazwi n'Imana, bakizweho n'Imana, bakora mu buryo bw'umwuka. Hakaba n'abandi rero nanone bikizeho ariko nabo bari mu bwami. Abo ngabo nibo yakundaga gucyahana cyangwa se guhangana nabo. Hari abafarisayo, hari abasadukayo. Aba ngaba rwose Yesu yabaziraga kure. Icyo yabaziraga si ikindi, ni uko ubwami bw'Imana basa n'abahagarariye. Muri icyo kintu basa n'abahagarariye. Mu by'ukuri Yesu ntiyarayobeye ko badahagarariye ubwami bw'Imana, ubundi bahagarariye idini. Ariko none iryo dini riritirirwa Imana. Niyo mpamvu Yesu atigeze agirana ikibazo n'umupagani. Nta munyabyaha Yesu yagiranye nawe ikibazo, ahubwo wiyitirira iby'Imana, umunyedini wasangaga ari we Yesu ahanganye nawe. Kubera iki? Bari mu mwanya w'Imana, barakora mu izina ry'Imana. Noneho ibyo bakora bikabera ikisi, bikabera igisebo ubwami bw'Imana, bikabera imbogamizi ubwami bw'Imana. Ubwabo ntibinjira, ariko ngo n'abashaka kwinjira ntibatume binjira, ngo bakabambira amarembo y'ijuru. Kubera iki? Nabo baritwa abakozi b'Imana. Niyo mpamvu Yesu yagendaga agaragaza ibice bibiri. Hari abakobwa, hari abari 10, bose bari abari, nta mugabo bari bazi yebana kabisa. Ariko ngo 5 bakaba abanyabwenge, abandi 5 bakaba abapfapfa. No muri aba bakozi rero bagiye guhabwa itarani, haraza kugaragaramo igice gihagarariwe na wa wundi wibwira. N'ubundi nari nzi ko ibyo wibwira ni nabyo bikwicisha. Nyamara abandi bo icyo bahawe bagikoze nyine nk'uko bagihawe.
bagikora neza kubera ko n'umutima wabo wari mwiza. Yesu ati igiti cyiza mukite cyiza, ikibi nacyo mukite kibi. Kandi igiti kibi ntigishobora kwera imbuto nziza. Rero hari ikintu twebwe nk'abantu tutitaho, kandi nta mugayo nyine kuko tutabasha kureba mu mutima, ariko Imana yireba mu mutima, izi neza ibintu bibona neza. Ukabona abantu ni babiri b'abavuga butumwa, ariko ntuzi ikivugisha uyu, ntuzi n'ikivugisha uriya. Ibyo bashaka biratandukanye, kandi bose baravuga bimwe, barasoma Bibiliya imwe, ariko umwe hari icyo agambiriye mu mutima we, undi nawe hari icyo agambiriye mu mutima we. Iyo mpamvu rero ibi bintu byabaye insobe, uretse Yesu gusa nyine uzabivangura kuri urya munsi. Wa mugani wa Pawulo ati urya munsi niwe uzabigaragaza, kubera yuko ibyo bintu rwose ngo bizagaragazwa n'umuriro nyine. Ubundi bigomba gukurana kuko birasa. Ntiwamenya bitarera, ntiwamenya urukungu, ntiwamenya n'amasaka. Niyo mpamvu rero ugomba kubireka gutyo. Ariko rero Imana ishimwe kubera yuko twahawe umwuka w'abana nyine. Burya umwana yumva umubyeyi, iyo umubyeyi avuze umwana arumva, naho umubyeyi yavuga akankama cyangwa se agira ati burya umwana ati ni papa tu, nubwo avuze gutya ariko uyu ni papa. Umwana akanezezwa no kumva izina rya se, kuko ryaba rimeze kose avuga ati papa nta nankubita ntabwo anyica. Iki kintu rero, uyu mutima niwe ukeneye kugira gute? Uwo mutima niwe ukwiriye umutima niwe ukwiye nko gushyigikirwa. Gushyigikirwa, reka mvuga iryo jambo, ikintu ushaka kuvuga ni uko umwana ibyo yakora byose ni uko yabikora byose. Apfa kuba ari umwana ukagira ukuntu umwakira mu mutima wawe ko ari umwana. Mubona hano ntituri mu muryango w'abana b'Imana, kandi hano turaziranye. Ntimugire ngo ntituri kumenyana, turaziranye. Hari icyo umwe ashobora gukora nk'umuyobozi ukacyakira, abadini y'abana nubwo atari cyiza, ariko ni ubwana bumukoresheje, ntabwo ari ubugome. Ariko hakaba undi ukora cya kindi ukumva kikuriye hanze. Kubera iki? Kuko hari ukuntu wumva ko ikintu giturutse mu mutima w'ubugome. Iyo Pawulo yavugaga ngo bene data b'injyana, bene data b'ibinyoma baducengeyemo kugira ngo batate umudendezo wacu, icyo bakoraga cyose hari ukuntu cyareburutaga umutima wa Pawulo, akaba yabacyaha mu buryo bwihariye. Nyamara umwana wakosheje, umwana wakoze ikintu kitari cyiza, ariko akaba azi umutima we ko ari umutima w'umwana, hari ukuntu Pawulo yagombaga kumwakira. Avuga ati mumwihanganire abanyembaraga, mwihanganire abanyantege nke. Kuki avuze ngo mwihanganire abanyantege nke? Ariko umukengezi avuga ngo mumwirinde, mwitandukanye. Ujya muze ngo mwitandukanye, nyamara abana bose mubihanganire. Abafite imbaraga bikorera imitwaro y'abanyantege. N'uwacumuye nawe mumugaruze ubugwaneza. Nubwo twabaye nk'abamuhaye akato, kwari ukugira ngo agire isoni nawe yisubireho. Ariko ni mwene data,
niba rero agaragaje umutima wo guca bugufi nimumwakire kandi mumugaruze ubugwaneza. Yego ni mwene data ariko ukiri igitambambuga, ni mwene data utaramenya icyo gukora. Rero niba hari ikintu kituraje ishinga ku bijyanye n'itorero, ni ugusigasira, ni ugushyigikira, ni ukuyakuya uwo mutima w'abana, kugira ngo abana barusheho kuryoherwa na se, baryoherwe na se, bumve ibyiza biri mu mutima wa se, babimenye, bamenye uwo mutima wa se. Kuko ubundi itorero nk'uko tubizi ni umubiri wa Kristo. Uwo mubiri rero wagombye kumenya. Nk'ubu ngubu ndwara igifu, nakunda ku rusenda, ariko kubera kuko ndwara igifu, ubu bwonko bugomba kugira akantu attention. Niyo wumva ikintu cy'urusenda panakumira, cira, murumva iyi fenomene, ubwonko bukabwira ururimi rero ruramuka wumvise ikintu kijyanye n'urusenda, ntukamire ahubwo ujye ucira. Kubera iki? Kubera ko mwene data witwa igifu agira ikibazo iyo yumvise urusenda, wowe mu kanwa ushobora kurwihanganira, ariko mu gifu wapi. Rero ubwo buzima bw'abana nibwo bwari bukenewe. Twari dukeneye kwiyumvanamo, nta bindi bitangaza bindi twari dukeneye ahangaha, ni ukwiyumvanamo tuko turi bene data. None umwana ukuze wamenye umutima wa se, akaba yabwira barumuna bati sasa none papa, nubwo mwumva papa atombuka kuri nubwo papa avuga ko ariko we ni papa kandi aradukunda, biriya ntugire ngo ye baba, ngira ngo murabizi cyangwa se abenshi ntabwo muragira wenda, natwe dufite abana bakuru n'abuzukuru. Hari ukuntu abana ubwabo baganira, abana ubwabo bakagira, ariko rero papa nubwo mwumva ko ndagutomboka kuri yanite, ariko mugire umwanganya, mama nuko ibi na ibi, ugasanga abana ubwabo bararemana agatima kubera yuko bazi icyo bapfana, ni abavandimwe. Natwe rero yaboneka iki kintu, kandi ni ukuri icyampa Imana ikazaduha kubyumva kimwe. Tujye duhura gusa nk'umuhango ngo natwe ngo tugaragare ko dufite itorero, ngo natwe dufite abantu, ngo natwe dufite umurimo, ngo natwe umurimo ki? Umurimo ki niba utagaragaza ubwiza bw'Imana, utagaragaza wa mutima w'Imana? Ngo byaba bimaze iki tubaye abantu miliyoni cyangwa se ibihumbi bingahe, ariko tudacana uwaka, uhura na mwene so ukajigima, mudashobora no kuramukanya, byaba bimaze iki? Nyamara turi babiri cyangwa batatu, siko Yesu yavuze. Ese Yesu yarayobeye ko hazabaho amadini afite abantu, nanjye kose amadini yari kuyavuga n'abatayemera, agati babiri cyangwa batatu aho bazahurira mu izina ryayo bahuje umutima, nanjye zaba ndaho ngaho. Ariko ngubu uko turi aha ngaha gutya, uko turi aha ngaha turamutse duhuje umutima, twiyumvanamo kabisa, buri wese yumva ko uyu ni mwene data, uyu ni mwene data. Yesu yamara imyaka ingahe atagarutse? Ni amezi kabisa. Kuko ubumwe bw'abantu bangana batyo bwakora igikorwa igitangaza. U Rwanda rukakimenya, Afurika ikakimenya, no mu mahanga bakamenya ngo hari Imana mu Rwanda.
ya ntidukangwe rero n'itaranta buriya ari uriya wahawe ebyiri akunguka izindi ebyiri n'uwahawe eshanu akunguka izindi eshanu bariya bose imbere y'Imana bafite 100%, ijana ku ijana, kandi uyungutse ebyiri uriya yungutse eshanu, ariko kuko arizo yahawe zose yari kunguka izo atahawe, ni umwizerwa ijana ku ijana. Uyu wahawe eshanu nawe ni umwizerwa ijana ku ijana. Uriya wahawe ijana akabona 200, uwo nawe ni umwizerwa ijana ku ijana. Ntawe uruta undi. Nimubone ngo turahangaha twitwa abapasitori bacu. Pasitori nabo umwizero Imana izamubara ijana ku ijana. Umukristo wa nyuma mu itorero umutazwi nabo umwizerwa Imana izamubara ko ari umwizerwa ijana ku ijana. Kandi ntawe Imana izigera isaba ikitamuhaye. Ibyo kosa ntibishobora kubaho. Ariko buriya umwana wabaye uwa mbere afite 90% mu wa mbere primaire, niwabonye 90% mu wa mbere secondaire, urusha undi ubwenge n'ubu. Nuko ko bose ari abahanga, bose ni abanyabwenge. N'uwa mbere muri kaminuza ntawe atandukaniye n'uwa mbere muri gardien. Yego buri wese mu rwego rwe aba afite amanota ye. Bose ni abanyabwenge hwanye n'ahwanye. Niyo mpamvu rero mu mubiri wa Kristo nta bintu byo guhatana birimo. Wakaguru gashake kuba akaboko, wakaboko gashake kuba ijisho, ijisho rishake kuba ugutwi. Buri rugingo rufite ijana ku ijana mu mugambi w'Imana. Buri rugingo ariko ijana ku ijana. Hari n'izindi vrema zifite umutima buriya ngo ingingo zitagaragara burya nizo z'akamaro cyane, nizo z'ingenzi cyane kurenza izi zigaragara. Izo zitagaragara nizo zifite icyubahiro, nizo zibeshejeho izi zigaragara, nizo zigaburira izi zigaragara. Muzi cyatumye Imana idashyira ubwonko ku kaboko cyangwa ku kaguru? Ubwonko. Ariko muzi ubwonko, niba hari inyama yoroshye ibaho ni ubwonko. Iyo niyo nyama ya mbere yoroshye. Amazi Venuste yaravuze ngo amazi nari mbavuze ngo amazi kuriya amazi gisho yakomera birabe. Ariko ubwonko niyo nyama ya mbere yoroshye ku mubiri w'umuntu. Agakurikiraho umwijima, izi nyama zindi z'imbere n'ibyo rwagashya n'iki na za pancreas. Ariko ubwo bwonko kuko Imana yari izi neza ko ariko bw'ingenzi kandi ariko bworoshye cyane kurenza ibindi byose, irareba iti sasa mbushyize ahagaragara ni ugusitara gusa bukaba burangiritse. None reka mbanze nshaka ahantu gushyira. Imana irabwubakira kweli kugira ngo uzagere ku bwonko. Hari ikintu ugomba kubanza kumenya. Ibintu birabyumva. Hari ikintu ugomba kubanza kumenya kugira ngo uzagere ku mwijima. Hari imbavu ubanza kumenya. Imana yapanze buri kintu cyose neza igishyira mu mwanya wayo. Itorero rero kubera kutamenya umugambi w'Imana kuri ryo, uyu munsi turwanira gatuti. Turwanira gatuti kubera iki? Ko twese turi ingingo z'umubiri umwe. Niba akaboko gakoze akaguru kadakoze ikibazo kiri he? Nk'ubu nicariye hasimvuge baragize amateraniro bene data bakavuga nkikiriza nti amen tugataha. Ejo tukagaruka ahangaha simvuge ariko nkumva mwene data avuga ikibazo kiri. Simvuze
Pastor Venuste ntavuze, Olivier we n'ubundi yivugira make ari hano, Gadi ntiyavuze nubwo ari mvuzi, Joseph ntacyo avuze, ariko sasa tukumva abandi bene data nabo baravuze kandi bakavuga ibintu byubaka uyu mubiri wa Kristo ari byo torero. Ikibazo cyacu kiriye turapiki wa mugani, ariko nimutekereze ukuntu turyoherwa kandi turi bake gutya, turyoherwa turi bake. Noneho utekereze impano ziri mu bakozi b'Imana batandukanye bari hanze hano, kaburi iyo tuba hamwe twese dutahiriza umugozi umwe, uru Rwanda rwose ari agatuti kacu twese. Ujyanga ukavuga, wahari akaza akavuga, ukajyana ukavuga, mukavuga. Ubu ngubu ibintu biba bimeze bite? Yesu abataragaruka kweli, Kristo aba yaragarutse. Nicyo kibazo satekereza. Ibyo bitekerezo byonyine kumva ko abantu banjye barancika bajya banjye barancika bajya donc abantu babavunjemo amafaranga, umuntu agiye ubwo nta mafaranga agiye. Iyo niyo kanseri sasa, niyo kanseri mu mubiri wa Kristo. Niba harimo umuntu ugitekereza gutyo, uwo ni ikimungu kabisa. Nicyo kibazo dufite. Ubundi by'Imana ni simple, biroroshye. Niyo mpamvu Yesu avuga umutwaro wanjye nturemereye, umurimo wanjye uroroshye, nemere ko bagaragu banjye munyigireho. Birahagije ibyo, birahagije. Turarwana n'ibiki kweli, turasiganwa n'iki kuko urabishaka niba ari byiza, kandi sinzi no mu bwenge busanzwe biba byuzuye. Iyo umuntu atangira kuvunjamo abantu b'Imana amafaranga kandi azi neza ko ejo ashobora gupfa, noneho akazabonana na nyirabantu gutya, amaso ku yandi, waritwaga bishop apostle, ugahura n'Imana sasa gutya, kuko kweli byaba bikumariye iki? Nibyo Yesu yavugaga ati byabamarira iki muramutse mubonye isi yose n'ubutunzi burimo zose bikaba ibyanyu, ariko mukabura ubugingo buhoraho, byaba bibamariye iki? Nk'ubu kweli uburyohe bw'itorero ni iki? Itorero, umunezero w'itorero, uburyohe bw'itorero ni ubuhe? Uretse kwisabanira nyine gutya mu Mana, tukaryoherwa tugasangira icyo tubonye, Imana ikatubera Imana, tukemera kuyoborwa n'Imana, tukiberaho utugutyo. Kandi nibyo kwibwira, ibi twibwira nicyo kibazo. Gusa none so bazavuga harya tumaze imyaka ingana, hari umupasitori muhura harya musengera muri kabangana, mumaze imyaka igiye gutanga wedeja, urumva arashaka umubare, kandi uwo mubare ntugire ngo arawushakira ubusa. Si uko ashaka ko abantu bakumva ubutumwa bwiza bakihana bakizera bagakizwa, ahubwo aravunjamo. Ufite abantu 1000, ubwo ni ibya 10 n'igihumbi, ibya 10 igihumbi rero naho baba batanga 1000 urumva yavamo iyo mibare. Tekereza iyo mibare mu mubiri wa Kristo. Niyo kibazo dufite, kandi ni ikibazo cy'ingorabahizi. Rero nk'uko mpuza kubibabwira, ntabwo tuza hano kugira ngo tuhavane ubumenyi, tugende turi abahanga mu bumenyi. None batwigishije, murabona rya somo burya ugatera hitanye ibyanditswe n'iki ugakuramo, nawe ku buryo nawe wajya ahantu nyine ukabipanga gutyo, nawe ukabikubita abantu ukabemeza. Ntabwo aricyo kituzana aha ngaha. Kumenya ni ibintu, ubumenyi tu, ubwo
ibyo ni ibintu biza ufire amezuri igihe cyose duhuye tukaganira ntubura ikivunguka, ibyo ni ukuri. Ariko ikintu nyamukuru kiduhuriza aha ngaha ni ukubaka kimwe abongereza bita relationship, ubwo busabane bw'abana b'Imana. Uko duhuye, ikintu nyamukuru, ikintu dushyira imbere ni ukubaka ubusabane. Niba twemerana nka bene data, tukaba tuzi aho dukomoka, tukaba tuzi uwo twamamaza, uwo tuvuga, reba ndakubwiza ukuri, turaryohewe. Nuhaguruka kuvuga, niba ari ubuhamya utanze, buranyubaka, bwubake n'ubu. Imana idufashe rero twumve iki kintu ko hano atari ikidini, ntabwo ari ikidini twubatse hano, ahubwo ni umuryango w'abana b'Imana. Niba duhuye ebana tunezeranwe mu Mwami, nta yindi mibare dufite aha ngaha, ahubwo reka mbabwire ibya mwene data kuko adahari, wenda iyo ahaba yari kuvuga ngo namuvugiye ibintu kuko yabimbiriye mu gikari, kugira rero ngo mbivuge ku mugaragaro gutya atabimereye uburenganzira. Urumva ko wenda byamusitaza, nubwo ku bwanjye naba mbona ko nta kibazo kirimo. Hari mwene data wumvise gahunda dufite. Ejo twari twagiye gusura mushiki wacu rero muriya mubona hari mudiyakoni w'itorero uriya, twari twagiye kumusura iwe mu rugo kureba situation. Urabona imvura yaramusengeye mu kwa kane k'umwaka ushize, dushakisha uburyo bwo kumufasha gusanasana wapi, uburyo bugenda bubura kugeza muri uku kwa kane. Nanone kwa kane kugiye kuza, noneho gukureho neza n'utwari dusigaye. Tugomba gukora iyo bwabaga natwe tukareba ko twafasha mushiki wacu agakira icyo kiza, niba ari ikiza. Rero twari twagiye na Pastor Beniste ejo, abari ku rubuga bo barabibonye, amafoto nohereje ku rubuga barabizi. Noneho hari mwene data umwe byavuye nabi bimukoraho we, n'ubu ngubu ngo afite ikiniga, ntabasha kuvuga, ntashaka no kubonana na Rehema gutya ku maso. Muri iki kintu murabyumva, avuga ati sinshaka no kumubona ku maso, namwita mwene data nte, nzi ikibazo afite, ntacyo gikozeho, ntacyo mumariye, ari mwene data. Urugingo rwanjye nakwemera kubaho muri buriya buzima, kandi avuga ati wapi, nubwo mfite impamvu zituma naterana none, ariko nta nubwo numvaga nagira kuraje yo kubonana nawe gutya kandi ntacyo mumariye. Nzi ko ari urugingo rwanjye, ari mwene data. Murumva uwo mutima ariko icyo bivugiye gusa ni ugutanga urugero rw'uwo mutima. Ni umutima wemera mwene data, umutima wemerana. Rero ntabwo turi aha ngaha gusohoza umuhango wo guterana, oya, ntacyo byabimaze. Niba ari ukwizera twarizeye, none se ubu twigiriye mu rugo tukigumira iwacu, tukicara mu mago yacu tugategereza igihe Yesu azazira, ntabwo yatujyana. Ntitwagera hano, ntabwo tuza gushaka ubugingo hano. Ushaka ubugingo buhoraho wapi? N'uwaza agifite iyo myumvire yava hano yahindutse. Kuko twebwe duhurira aha ngaha deja dufite ubwene gihugu bw'ijuru, turi abaragwa mu bwami. Ariko kubera ko tukiri muri uyu mubiri, kubera ko tukiri hano ku isi, tugasabana, tugahura gutya, tukanezeranwa. Buryo uzarebe n'abana bavindimwe, abana bavindimwe ariko batabana, batakuranye, ntabwo bakundana nk'abana bakuriye mu rugo rumwe. Bishoboka
hari n'uwo mutavukanye mu nda imwe ariko kubera ko ari umwana wakuriye mu rugo reba umukunda nko musangiye amaraso kabisa kandi ari umwana wakuriye mu rugo rwayo. Rero Imana idufashe kabisa twumve neza ibyo turimo. Dushobora kutamenya byinshi mu byanditswe byera itubiryoza n'abahanga cyane mu by'ubumenyi bw'ijambo ry'Imana, ariko niba dufite umutima w'abana tukaba tuzi umutima wa data, tugahura turi abana mu rugo rwa data, ndababwiza ukuri iki ni igikuru, iki kirahagije kabisa. Ibindi byose bizaza ari inyongera. Nidukura tukagira ubumenyi kuri uwo mutima, ariko kuko uwo mutima niwo fondasiyo. nka wa mugani nyine Yesu yaciye w'abo bantu yahaye itarama. Umwe ati nari nzi ko nicyo cyatumye, kuko nari nzi ko wowe umeze ukuntu. Imana idufashe rero kugira ngo n'amasaha yacu aragiye, izi niba hari nka mikoro, niba hari ikintu kimuhata ku mutima yumva hari icyo yavuga mbere yuko dutandukana, ari nkawe tugakomereza ku matangazo. Ntawe? Okay. Hano tuba dushaka ko buri wese ahumeka. Ntumve hano upfukiranwe umunwa wabuze ubuvugiro kandi hari icyo umwuka yagushyizemo. Amatangazo karibu. Bravo. Nanjye nitwa Ngendahayo Felicite Tracy, aba nabwiye igikora. Ese numvishe mu gitondo kuri radiyo murimo kwigisha muvuga naho muteranira, ariko nkaba nari maze iminsi mbese numva kwigisha byanyu bavuga uko biri kose nanjye ndumva amatwi kuhagera. Rero nagombaga kuza kare, ariko naje nkerewe, naje ngeze mu nzira nza guhura n'akabazo nterwaho bukeya, ariko ndavuga uko biri kose rwose ndi buhagere. Rero nanjye ndumva nishimye kandi ndumva mfashije ko mu by'ukuri ubundi mu buzima tubayemo kenshi n'ubwo ubwoba kuko iyo Mana twigishwa ko ari iy'urukundo, ari n'Imana nziza, ariko hagaragara ko imirimo ipfuye, ubwo n'urupfu rwacu rukaba ruraho. Ubwo rero ugasanga rwose mu by'ukuri ijambo ry'ukuri ni uko dukwiye kuba abana, tukamenya ko papa ari papa kandi tukamutinyuka kugira ngo nyine izina ryawe ryubahwe. Murakoze. Imana igumugisha mwene data. Kumenya ko uri umwana mu rugo rwa data, kumenya ko uri umwana mu rugo rwa data, ukamenya n'abo muvukana, nta cyiza kirenze ibyo, ntacyo kabisa. Bisigaye no guserebura nyine, buriya ni uko tutarabona uburyo, ubu turacyasana imitima. Ni ugusana, turacyasana imitima. Hari igihe Imana izadushyira ahagutse natwe wa mugani, Imana ikadushyira ahagutse, tukaba dufite ibyuma byiza bisohora amajwi neza, dufite ba bandi bahawe itaranto nabo, itaranto yo kuririmba, bafite amajwi meza, bafite n'iyo mpano nyine, maze bakatuyobora twese tugaserebura. Buri wese yidagadura yisanzuye nyine, azi icyo akora. Ariko uzi kumva wasimbuka, ariko wajya gusimbuka akakameza kakagutangira. Wagombye gusimbuka ariko kumva mbese uriye tufe, mugane wa fraze. Ko mwaka kazu hano ntabwo twakwisanzura ni guserebura,
guserebura no kuva kugaragaza amarangamutima yawe, kugaragaza ibikurimo, ugasohora icyo kikurimo. Twatangira mu gitondo tukageza nijoro tukaba muri celebration undi kwibaza ukuntu byagenda turamutse dukoze ibintu mu buryo nyabwo nk'abana b'Imana, duhuje umutima kandi dufite n'uburyo bwo kubikora nyine. Imana idufashe rero mu gihe cyayo wenda bizakora.